Ibyo se mpora nkubwira jya uteka dodo mwana shyira aya matama ariko atangiye kuza. Indagara, karoti, imboga, byose ibi byose bisaba iyo mwana. Ndabona waba witaye ku ntungamubiri. Ibyo waradushishikariza se? Baburetse reka nkubaze ubundi kurya kugaburira umwana no kurya bihuriye he? Ariko wa mugore ugirinda reka nkubwize ukuri ugirinda utamiye kangahe? Ngo rimwe ntabwo wari utamiye bwa gato ariko ugirinda ubu se uno mwana azatungwa n'iki? Ariko uyu mugore we ariko ugirinda wa mugore rwose reka nkubwire iyo menya ko urya nk'inzu ye ntabwo umananiriwe nkuzana. Ibyo biri rwose. Siko yego umugore ngo umwana ngo namutekeye ngo indagara ngo na karoti ngo ni dodo wari kubyirira ngo wabimutekeye. Tuzi ko zitumye mbura pe. Ushaka umwana wanjye azicwa n'inzara wowe yajya gusaba mu baturanyi yajya gufunguza ngo nkubwire ntabwo turaza kubihuzaho ibyo. Turagukoramo n'ikibazo. Ngo nta soni jya umwarura isahani y'abirya bimare nawe ufate ibyawe birya ntabwo batetse se ubirya. Reka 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 numvaga ashaka ko dusangira. Ngaho niba ari ibyo nanjye bizane nanjye mbirya. Umwana wa mugabo. Ubwo ki? Uzi ko tubiri umwana ararya iki? Ko wari wabiriye se wenyine? Namushyaga mu ibere aho yavuye. Wamaze mu ibere nyine ugaronka nanjye aze mwonse. Dore reba hano. Uziko nawe bimuteye isoni. Soni se sinjye se ubihaha ubundi. Mwana ugiye genda yamugikanye nze mpangane nazo. Kandi umva. Ugiye kunkubita se kandi undorere. Umugabo w'igisambo ubundi cyane. Undorere. Umugabo muri kumwe. Ntabwo ari njyewe wazanye ufite inda. Bayikuruje. Reka rya ndi umugore umugabo. Ntabwo ari njyewe babihashye njyewe nirirwa ngenda ujya kwikopesha amadeni kwa kazungu ari njyewe uza nyishyura. Siko ucuze bwo bikumariye iki? Uranyumva uretse none na cya 1000 kiri kwa kazungu warwo nzanacyishyura. Ngaki bimayo. Ariko ugabanya inda. Banza ujye kuzana ibindi. Yo kuzana ibindi. Ese irawe y'umuceri ndetse iramara iki? Mbese iyo ufata icyo sinjye uzabyishyura. Amadeni tugejemo se banze kunguka. Mbese ubundi tubaremo angahe? 9500. Yamanisha uzayishyura reka nkubwize ukuri uzajya gushaka akazi yishyure. Akazi. Nayo ntazishyura njyewe. Akira niba ari ibyo ibiryo nibyo se nzishyura 9000. Umize kangahe? Dodo za senkani n'ibishyimbo by'ijana. Yose umize kangahe? Babarira. Ntabyo nzishyura noneho. Urabyishyura beshya yewe ntabwo uraramo. Uranyumva? Nta n'ibyo nzishyura. Ndabijyanye ariko urambona. Mpamvu urumva wowe ufite ikihe kibazo? Urampa ariko ibyo ngibyo ntabwo turi bubivemo. Ntabwo. Urayampa n'ibyanga ndaguhinga tu urayampa. Ushaka angahe? Ayo ndimo ntabwo yazi ntabwo yazi. Barira twumve iminsi twakoranye n'igihe tumaranye ibyo wamennye n'ibyo byasabutse urahita unyishyura ahubwo. Aba bantu bo muri iyi minsi. Ahubwo abakozi b'iki gihe mubayeho nabi. Ibyo ntabwo nabyihanganira. Ahubwo iyo piki rero iyo piki ngiye kuyikwaka ahubwo aho nguhingagure mano. Ntayo nguha n'ubundi urayiha urayiha. Mva nkubwire waba uzi neza yuko nanjye narakwiye aka gasuku ubona nakunyunda. Mujye mwitonda rero mbwira iki. Yeah.